Pastor Mutesi afitanye umwana na Pastor Claude. Ese mukuru yakuye? Umwe none umwe muri bo yayampaye. Rikame n'umuceri. Ubwo kobera ko Claude abisetse. Umwe muri bo yampaye makuru. Akubwira ngo iki? Hagati ya Pastor Mutesi na Pastor Claude bombi bafitanye umwana. Umukuru ari kubwo nuwa kera. Ntago umwana bafitanye ari mukuru cyane. Uko amakuru namenye nuko ngo ari uwawe na Pastor Mutesi. Karabo. Karabo. Ajye mu murebe. Eh. Ubwo murebe uzagara kubwira abanyarwanda siyo sigukurikiranye ibyo mwaganye n'udakunditse. Kandi yarigishaga mu gukunda n'urukundo ngurukundo rihangana n'urukundo ni uburyo uburyarya rihangana byose rwizera byose. Yego. Rero nabanye nakunze udakunditse mu buryo bwa Gikristo. Igihe kirageze buri igihe kirageze Imana ngo imbwire ngo ntabwo Mutesi rero w'indi Pastor Claude niba yaribasiye Mutesi akabura uruvugiro byibura ku Claude we n'intungane nta kosa ajya akora. Ikindi nabonye Claude ngo yababajwe nuko abantu bari kumuvugaho ariko we yirengagije yuko yari amaze ukwezi kose avuga kuri Mutesi kandi nta kintu bimutwaye. Birashoboka yuko bose bashobora kuba ari abanyamakosa ahubwo hakaba harimo umwe ushaka kwigira umwere no kugira umutagatifu donc akaba yavuga ibibi by'umuntu gusa wakirengagiza yuko nawe yaba hari amakosa afite. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ukurikije langage ya Claude akantu k'umujinya kuko yimwe koko gashobora kuba karimo kuko turabizi neza yuko uyu mugabo asabye umugore akamwima intandaro y'umujinya imva aho ngaho ndetse ugasanga bibyaye n'ibindi bintu. Genda savura tsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Nabonaga n'umugabo acika ibisebe yishimiraga cyane igitsina abantu bangingo. Umudamu amaze kumushaka ku buryo n'igitsina nakibuze biba ngombwa kongira nte kuntangira kugana abaganga. Abo nta bandi nabo mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere, ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Ni kwa muganga Rutikanga bakorera Remera Giproso, bamaze kuba ikimenya bose mu kuvura indwara zitandukanye. Ubuhamya bwo ni bwinshi. Nigeze kurwaraho nkagira ikibazo cyo kwikinisha ndi umusore. Bavura kwikinisha n'ingaruka zabyo harimo kurangiza vuba, kugabanuka kw'igitsina, kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri, kwibagirwa kumva ufite umunaniro, utuntu tw'udusonga ku bugabo rimwe na rimwe ndetse n'ibindi. Uzi icyiza cyabo, aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri 0788 34 81 11. Serikali zireko mumeze neza cyane abakurikira urugendo umunsi ku munsi bari mu cyo bitandukanye mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Ndabasuhuje cyane ndanabashimiye gukomeza kubana natwe muri uru rugendo. Ngeri twa Samugakire ndi kumwe na Karabo Kimana, ariko nanone umuntu bita Chubi atubereye ku buhanga bw'amajwi n'amashusho. Iyo turi kumwe mu rugendo ntago nabura kukubwira ibintu byiza, gye ntago njya mbyihererana rwose. Iminsi ine gusa ubumaze kubona provisoire ubundi ukayishyura, wamaze kuyishyikira kwa mwarimu Kirima. Iminsi ine gusa uba wayibonye umwishyura nyuma. Muhamagare kuri 0788 38 22. Si provisoire gusa, perime ni iminsi 30 ubwo ni ukwezi 14 n'iminsi 30. Yego, ubu wamaze kuyibona kwa mwarimu Kirima akorera Nyamirambo. Umuhamagare kuri 0788 38 22 agufashe cyane. Naguciye utwaye imodoka ugo perime wese uyibona? Perime se perime ntago nabana na Kirima ngo mbure kuba mfite perime. Naguciyeho ndakwibonera utwaye akavatiri keza k'umutuku. Uza wenda uza urambwira mu gikari nimba waranakaguze simbizi. Bamwita Karabo Kimana. Nari gukumbuye cyane uyu munsi gira ngo n'ubundi tuzanye ubwino cyangwa se amakuru ari inaha. Gahunda ni ya yindi n'umuntu nuko tuzatubwiza abantu kuri kandi tukakora inkuru zubaka, tukabwira abantu ko ibintu bitaba bikwiriye cyane. Twe ntago dukunda saga, nta nubwo tuza twogeza ibintu ngo tubikomere amashu, ahubwo turanenga tukanabwira abantu kwisubiraho. Ngira ngo niko bimeze uyu munsi. Hari ibiki rero imihanda Karabo we? Gusa reka nshimira abantu bo ku rugendo online TV bamaje kumenya, bajyaga babona unkoresha. Buranda nagushimira cyane n'abantu b'inshuti zanjye babyumve
wanyitayeho mu gihe abantu benshi batari bagasobanukirwa karabo k'Imana wariwe bari bazi ko ari umuntu uje wo gutwika uvuga ibintu biraho by'ibihuha n'ibiki byose ariko wakomeje kugenda nkoresha ibiganiro abantu batangira kugenda basobanukirwa karabo k'Imana wariwe rero ndashimira abantu mwakunze kira kiganiro twakoze cyahise twavuga ku bya Pastor Mutesi na Pastor Claude so byagenze neza cyane uyu munsi rero tubafitiye byinshi ndaza kugaruka ku nkuru ya Pastor Mutesi na Pastor Claude nakomeje kugenda ncukumbura nyuma yuko maje gukora kira kiganiro nza kumenya andi makuru mutari muzi nyuma y'ibyo ngibyo ngira ngo hari izindi nkuru ziri gucicikana ariko icyo nabonye cyo nuko abantu badukurikiye aba bakozi b'Imana babiri baraziranye cyane niyo mpamvu umuntu wese agomba kugenda gake muri gisaga kuko aba bantu babiri bafite ibintu baziranyeho Claude afite ibintu ataravuga kuri Mutesi nawe afite ibindi ibya Claude ari buvuge ibyo yateganyaga kuvuga kugira ngo noneho ibintu yateganyaga kuvuga akamera nkaha aturikije igisaso njye ugiye kubivuga hano kurugendo online TV bano mukurikiye urugendo online TV iriya saga yose mwabonye Pastor Claude na Pastor Mutesi hari ibintu byinshi byari bihishe inyuma uti ni ibiki rero Pastor Mutesi na Pastor Claude burya ngo kuva bakimenya na 2023 kugeza 2024 uyu munsi ngo baje kugenda bakomunikana cyane bigezaho bajya mu rukundo si nibyo gusa ngo baje no kubyarana umwana yagoze niwe muntu bahuje usande nkuru oya hamagara Pastor Claude zawe ntiziri ivumbi oya ntago ziri ivumbi kanze Claude turamuhamagara abantu bari abantu inkuru uribuka umwana bagaragaje ngo Pastor Mutesi yarabyaye uriya mwana yabaye kuvuga ko ari uwanya kwigendera Rusagara yego oya uriya mwana murimo murabona bigaragara ko ngari wa Rusagara ntagarahura na Pastor Mutesi oya ndabibabwiza ukuri nk'umuntu ubizi neza nabiri abavuga ngo wareva ngo bahuriye ahantu runaka n'ukubeshya Pastor Mutesi na Pastor Claude n'ibintu byose byagiye biba mu mihango ibanziriza ubukwe nyirizina babikoraga mu buryo bifashisha amafoto ubwo ntushatse gusenyera Claude kari ufite urugo turamuhamagara mu kanya abantu barabisobanukirwa neza murumva uko nuvuga ko Claude ari uruhinja ntago ari bubihakane ndabizi neza Pastor Claude rero na Pastor Mutesi icyo namenye neza mu makuru nakuriye mu gikari nuko bafitanye umwana akaba ariyo ntandaro yatumye Pastor Claude ajya kurira hariya kuri The Dynamic avuga uburyo Pastor Mutesi ababajwe n'uburyo Pastor Mutesi yavuze ngo Claude yaramusabye aramwima kandi abizi neza ko usibye no kuba yaramuhaye ahubwo babyaranyemo n'umwana inkuru kwari ukwimana none uvuze ko yanamuhaye hakavaho n'umwana Pastor Claude na Pastor Mutesi bafitanye umwana mutuze Claude yakoze ikiganiro ubundi kuri The Dynamic avaho ajya kuri 3D TV aravuga ngo ntimukivange mu by'abagore n'abagabo ngiye ugiye kwivanga mu by'abagore n'abagabo ngo ubugiye gutibara ndumva ariko yavuze rero icyo yashakaga kuvuga nuko yashakaga kubereka yuko mwebwe murimo murakomantinga ku bintu mudafite amakuru Pastor Claude na Pastor Mutesi bafitanye umwana ubu ikiga party 3 nzababwira igitsina cy'uwo mwana ariko bafitanye umwana ndetse utari na muto imaje gukura buretse gato mukanye turaza duhamagare ibyo bintu uvuze ntago wenda nabyemera turahamagara Pastor Claude tumubaza ukuntu bimeze ingira ngo umuntu wese uri gukurikiriza inkuru ari kwibaza ari kuvuga ati aba ba pasteli dufite noneho ni ba pasteli nyabaki intama bayoboye bazijyanye he nimba pasteli umwe ajya hari akavuga ati pasteli mugenzi wanjye runaka yaransabye ndamwe kandi kano taruzi ngiye kubamenera ibanga ariko ntimuze kuntera amabuye kuko ndabi hano kuri urugendo na NTV mu maje kunkunda ndabizi nta bantu bari bunuke benshi biriya byose impamvu mwabonaga Pastor Claude abijyamo na Pastor Mutesi yabona ibyo Claude yagiyemo bikamubabaza nuko Pastor Claude hari amabanga menshi aziranye na Pastor Mutesi icyo nabayishuriraho muri make nuko icyo nababwira nuko Pastor Mutesi ibintu byinshi yajyaga akora kuri social media ni Claude wamuherezaga umurongo runaka w'ibyo ari bukore niwe wamuhaga udutwiko turi adutwiko waya reka mbanzemo n'umuceri reka mbanzemo n'umuceri
utaza kuntesha umutwe utaza kunkora mu kabongosho Pastor Mutesi udutwiko twinshi yakoraga kuri channel yitwa Isimbi TV ni Corode wabaga wa mukocinze wabaga muhaya ama wise Uno umuceri ngumene birangire urugero se utuhe dutwikose ugiye kumena umuceri mwese mutari muzi nabantu mwakundaga Pastor Mutesi mugiye kwifata hehe mu myanga ndanga mu myanya ndanga kumiro hagiye kumena umuceri mutari muzi ariko Mutesi nabafite ibindi ari buvuge iki afite ibindi ari buvuge ibikize ibicavuga ko Pastor Mutesi ajya kuzahuka ariko rode wabigeze mu ruhari yari yarabaye ikize eh yari yarabaye iki Pastor Mutesi ajya kumenyana n'Isimbi TV uzaho byavuye Hoya kuba umuntu wese kugira ngo wenda agere ku kinyamakuru nawe ntiwabura umuntu wagufasha kuboko akuzana wenda kuri social media nta muntu ugiye ubura umuntu bamufashe kimwe nuko natwe twese kugira ngo dutangire ama YouTube umva nkubwire umva nkubwire Pastor Mutesi ajya kumenyana na Sabe ni Corode wabigeze mu ruhare erega ibyo umenye ko ari byejo bundi kandi umenye ko aba bose bafite uretse gatoya uretse gatoya Pastor Mutesi yigeze kubaho ari umukiri ageze aharakena aza kugenda yingejinga Pastor Corode amusaba kazi Pastor Mutesi kuba secrétaire yego yaje no kujya mu kazi kugira ngo Pastor Mutesi kugira ngo Pastor Mutesi yongera zanzamuke byaturutse kuri Pastor Corode ibintu byose mubona Pastor Mutesi agezeho byinshi 99.9% byaturutse kuri Pastor Corode Corode guhiki Nacho amaye nacho amaye nuko amakuru yabo yose ndayazi muhuje iki Pastor Corode gusaba bakakwima oya nagaru gusaba bakanyima ahubwo ikintu nababwira abantu mukurikiye urugendo Online TV nuko umuntu bita Pastor Corode na Pastor Mutesi baziranye kuri byinshi nimwongera kugivanga reka tubanze duhamagare Pastor Corode cyane ngira ngo turimo dukora ikiganiro ni nyuma y'ikindi twari twakoze ejo nge na Karabo Pastor Corode nyuma ya saga yawe cyangwa se inkuru yawe na Mutesi ngira ngo ejo hari abandi bantu hari ibindi biganiro twabonye abadamu amazina ariko nta mazina ashaka nta muntu ndi buvuge ari umudamu nabonye n'umuntu ari kugira ibindi bintu agushinja ibyo warabibonye Atarona wanye wivuguruje kugasaro no kwa Big Man se. Ubwo ni uwo nguwo w'umuslamu kazi. Oya bari we wese, wese giye ko ndi pasteur ndi umuslamu ndi umuslamu. Numvaga afite ibindi bintu ari kuvuga. Ibi bintu urabona bitari kukwangiriza izina ese ntago twenda tuza kubona Pastor Corode yajyanye abantu mu nkiko. Ndio mpamvu mbwiye ngo ashaka kuvuga amazina y'abantu yego ubazana ni uzabakura kandi ni uza n'uburyo azajya bategera cyangwa se buri muntu wese nta ubiba icyo umuntu abibara gisarura ababiba bakomeze babibe hari igihe bazasarura bashobora gusarura cyangwa bakarumbya ibintu ni bibiri yego hari n'umuntu wakibaza ngo ese uri pasteri wabisigiwe na mugenzi wawe wundi nawe ni pasteri ese ntabwo mushobora kuba wenda mu mwaravuze ati nk'abantu babashumba reka ibi bintu tubikemuze bitari kujya muri social media wenda muhure ibibazo mubikemure samugacire yego turaziranye tumaranye igihe ari kigano twigeze dukorana nawe cyavugaga kuri gena Mutesi tuvuye Cameroon ndabyibuka yego hari umuntu ari washingiwe ndabyibuka mwamutaye ubukwe bitangaza yari yandi yari ku kigano yari yakoze ku ricano yiwe papa bitangaza official nasobanuye byinshi bivuga ko kuri Mutesi byose na nyuma yaho n'ibigano byagiye biza kuri Mutesi bivuga kuri Mutesi ndagiye ngaragaza ukuri ko mufata nka mushiki wanjye kandi mushiki wanjye muri Kristo Yesu ariko kandi ntagira umutima w'akayihayiho wo kuba nababwira ngo ndagukunda ngo I love you my baby my what no yes. my sister rero nakundanye n'udakunditse kandi yarigishaga mu gukunda n'urukundo ngo urukundo rwihangana urukundo ni uburyo uburyarya rwihanganira byose rwizera byose yego rero nabanye nakunze udakunditse mu buryo bwa Gikristo
igihe kirageze uri igihe kirageze Imana ngo imbwire ngo ntabwo mutesi rero wita mushiki wari mushiki wawe no munyarwanda mugenzi wawe bisanzwe nanjye ngiye kuba umunyarwanda mutesi w'umunyarwanda twese turi abanyarwanda ibyo numva ari byo dukwiye kubamo twese ariko ngewe sinashyigikiye ikinyoma ngo gitwikire nkikubiteho n'indagize ashyireho igisimbo ngo mvuge ngo none se umuntu ashobora kwibaza ku bantu bibaza abantu batarabanuza abafanatizime batari ntuse ko nyakwigendera yashyinguwe ibi tunabivuge dusa n'abanabisezeramo yego Mutesi azagaze ku isi nasubire ku isi mvuge ati twarashyinguye nohere nabuze ukongeyo nohereje ururabo naguze ikiki kumva byagenze gutya abantu bo ku isi mbi TV ndabashimiye ku gikorwa mwakoze nohereje muri Amerika nabonye iki n'iki ngaho nasubira bivuge oya ariko ngira ngo nimba hari n'uwamufashije yamufashije kuko yarasigaye mu kababaro cyangwa yarabuze umuntu wari usanzwe amutera inkunga mbo ibyo byose birashoboka ariko ibyo reka mvuge ngo tubireke yego ariko ntabwo dukwiye kwicika mu kiza ngo tu profitire ibintu mu bindi twita amazina ibintu mu bindi ibintu bidagiye ubwanjye yari yambwiye ko yamaze kuva mu rukundo nawe nta n'iminsi ngo yarishize abimbwiye kuba rero ntarembeje ko yapfakaye nuko narinzi ko Mutesi na Rusagara batigeze babana nuko narinzi ko Mutesi na Rusagara nta n'urukundo rwawe rucyari nk'uko yabigibwiye ubwe ibyo rero niyo mpamvu nibyo nashingiyeho ikindi wari umuntu warusanzwe Claude warusanzwe n'ubundi uvugana na nyakwigendera na ubwo yari yaragutangarije ko batekiri kumwe nk'uko ubizi ngewe ubwanjye nijye ubikubwiye samu ntabwo navuga ibintu bidahari yego igihe haba hasabwa ibimenyetso by'uko batari bakiri kumwe yego Mutesi ntabwo nyakwigendera yaguye mu Rwanda ngo Mutesi ngafite telefone ya nyakwigendera ubwo abanyamerika bari muri Amerika bazaduha nibo bazakemura ikibazo nibo bazafunga urufunguzo rw'ingufuri kinze nibo bazatanga urufunguzo rw'ingufuri yego ikindi Mutesi yumvikanye ngira ngo mu biganiro twagiye dukora kera kuri Mutesi wagiye uvuga ko Mutesi wigeze kuba umukoresha we nyamara ejo bundi Mutesi yararahiye aratsemba avuga ko ati utigeze umukoresha muri kampani wari uhagarariye yego ntacyo mfa kuba naramukoresheje iryo joro rikakarira mu akaramuka akabaho neza akarara neza akarya neza akagurira akagura umuceri iyo si byo nirata nirata yuko nakirata yuko Imana yamuriza akiri muzima ari amahoro kuba nanjye ndi amahoro ibyo ntacyo bitwaye nibyo byiza dushimira Imana hanyuma ikindi narenzaho ikindi narenzaho navuga ngo Imana ibahe umugisha n'abatukurikira Imana ibahe umugisha ariko nitumenye ukuri kuzatuba abantu basigaye bakunda ibinyoma bya social media kuruta gukunda ukuri k'umuntu umuvuga ese kora iyo uri kubona aba bantu bari kuza b'abadamu benshi niki kibyihisha inyuma kuko hari umuntu ari kumbwira ngo hari n'abandi badamu benshi ngo baje kuvuga ukuri ese niki kibyihisha wawe kamarade hasa hari undi wabikubwiye se pastor karame ni karabo k'Imana mufiti wawe Patrick uraho uraho neza hari abantu bavuze ko nahuze numva amakuru acaracara mu gikari oya uzajya uvuga ibintu wumvise uzanasubira mu buryo akarabo k'Imana baze reka nkubwire urabizi ko turi inshuti hari abantu bambwiye ko uriya mwana bagaragaje kuri social media ngo mwanga kubigaragaza ngo ahubwo ngo ari umwana ngo ufitanye ngo na Pastor Mutesi uriya mwana ni uwanyu cyangwa ni ibihuha Pastor Claude utaza kujyana kuri ibintu by'amakuru nayo yamenye ko nguriya mwana ngari uwawe na Pastor Mutesi turajya kubapimisha ADN iyo none ubwa mbere nyumvise iyi karame reka dutegereze ubwo umwana najya hanze twese tukabona ko ageze ndamubona gusa ya ADN bwizatubwira niba hari niba adahari nabwo tuzabimenya ahubwo nibwira ko umwana yaba iyo umwana aza kuba hari Mutesi aba yaranabivuze ku isimbi cya gihe oya wenda wasanga ari inkuru y'ibiki ahubwo ikintu nakubwira utuze umutima kuba Pastor Mutesi yaravuze ngo waramusabye ni ibintu bisanzwe hari umudivorce urumva
Yego. Natwa abo twasabye ni benshi bagiye kutuvuga twaseba. Samu gakira abo yasabye ni benshi bagiye kumuvuga yaseba. King James abo yasabye ni benshi. Medi abo yasabye ni benshi mbere yuko ashaka. The Ben abo yasabye ni benshi mbere yuko ashaka Pamela. Ibyo rero nibyongere kugutera ubwoba humura twese twagiye dusaba abakobwa bakatwima. Karabo rero ikindi nakubwira. Yego. None se umuntu uvuga ko atampaye ubwo namuteye inda gute? Oya wasanga wenda ari byo kugira we yarabihishe ari kuri ya mwana ndaza kumwitegereza neza kuko amakuru namenye nuko ngo ari uwawe na Pastor Mutesi. Karabo. Karame. Ajye bage ndumurebe. Eh. Ubwo murebe uzagaruka kubwira abanyarwanda siyo sigukurikiranye iby'uwo mwana nabwo twegeje ngo mbizi. Oya ndaje gusesengura, ndaje gusesengura. Eh. Imani barinde. Eh. Urakoze cyane. Kandi muryoherwe muryoherwe. Ngayo nguko. Oya, amakuru nayamenye. Karabo. Karame. Aje bage ndumurebe. Eh. Ubwo murebe uzagaruka kubwira abanyarwanda siyo sigukurikiranye iby'uwo mwana nabwo twegeje ngo mbizi. Oya ndaje gusesengura, ndaje gusesengura. Eh. Imani barinde. Eh. Urakoze cyane. Kandi muryoherwe muryoherwe. Ngayo nguko. Ngayo nari maraseka. Nari maraseka. Ikimusekeje. Oye arasetswa niki? Ikimusekeje n'umwana kuba byaranye na Mutesi. Arasetswa niki nimbaza iki bintu? Oya. Bana umunkurikiye ntago njya mbaha makuru y'ibihuha. Ariko ariko ku Claude. Claude nawe ashaka kuba yateguriwe yaziwe. Urumva ko yateguriye gute kuse ko babyaranye. Ari abagore. Reka da wabonye ikiganiro cy'umugore wavuze uburyo wundi yasabye. Oya kira cyara twifuye. Uriya mugore wari wambaye umuslamu kazi yitanda. Reka ingegera. Uriya ngo uriya yaratwikaga arabeshyaga. Korodi yigeze amusaba. Uriya nawe ngo yaraje ngo aje gutwika. Ati ngo yaramusabye. Amusaba se biki? Umuntu bita kamarade. Umva nkubwire ndwiyanguka. Umva nkubwire samu gakire. Korode mubona abantu mwe benshi mwirwa mubona Pastor Korode. Nge ndamuzi mbanze wenda mbabwire Pastor Korode wariwe. Nubwo mwirwa mubona twese ducaracara ku mbuga nkoranyambaga, reka mbasobanure wenda muri make Pastor Korode. Pastor Korode ni umuntu wiyubatse. Afite inzu irenze imwe hano muri mu mujyi wa Kigali. Afite imodoka agendamo. Nta muntu yari yaza hano kuri YouTube ngo amubwire ngo mfasha. Ni umuntu wiyubatse mu buryo buteye bukomeye cyane. Rero nimukamubona agenda aza hano kuri YouTube ngo mugire ngo abari mu kandi kazi. Noneho mbabwize n'ukuri ndanaberuriye. Korode mbabarira musosori. Abari mu kandi kazi. None se ariko biravuga kuba ibyo byose bifite rega ntago bikuraho ibyo yakoze. Ntago bikuraho ibyo yakoze. None se reka kuko biravugwa ko hari nabandi bagore uretse Mutesi gusa bagiye kuza kuri social media kumena imiceri ya Korode. Yiki se yuko yabasabye se? Nanjye abona sabye baze bavuga nanjye hari abona sabye. Abo basabye bakwiye. Yewe hari abona sabye nanakubwira aba basitari. Marina twahuriye hano ndamusaba. Akubwira ngo iki? Dore imbogo naramusabye. Aranyima. Karabo. Yagoze karamwe. Turi kumvikana? Ubu nsetsa gusa. Uriya rayira twahuriye kwa Bakti. Ndamugigira nabonaga ari yanyweye akantu yasinze. Ndamugigira nabwira ni wampaye ati wapi ati nta kintu wakumarira. Gusa ubwo uragira ngo ugire gute? Karabo. Oya ibintu bya Pastor Claude. Ibya Pastor Claude abantu batagira ngo Pastor Claude batamubona avuga kuri. Pastor Claude yarize. Ukeka ko ari amarangamutima y'iki yatumye arira. Nuko arizwa nuko uriya muntu umwihakana ari umugore we. Indeze. Korode afite umugore babana. None se nimba babana bivuze kuri ababyaranye atari umugore we. Ni umugore wa ryarize. Kandi wewe nikukubwira ngo urugo rwa Korode urarusenya. Oya ndarwunga nibajya gusenya abamamaga ndajya kubunga. Mu gihe utangiye kuvuga ngo Korode afite undi mugore babyaranye. Oya barabyaranye umwana uriya Pastor Mutesi afitanye umwana na Pastor Korode. Ese umukuru yakuye? Umwe none umwe muri bo yayampaye.
Reka me numuceri. Ubwo komera ko Claude bisetse. Umwe muri bo yampaye makuru. Akubwira ngo iki? Hagati ya Pastor Mutesi na Pastor Claude bombi bafitanye umwana. Umukuru ari kubwo nuwa kera. Ntago umwana bafitanye ari mukuru cyane. Eh n'umwana uraho uri mu myaka mu myaka mike. Ariko bafitanye umwana. Imwongera abantu kujya mu rujijo rwose. Ibyo nkubwira it's really n'ukuri kuzuye. Ee bafitanye umwana rwose. Kare reka twibwirira abantu ibindi. Ahubwo none ikintu navuga hari abantu babonye iri nkuri ya Camarade na Pastor Mutesi. Camarade mu gikari yambiye yuko Pastor Mutesi yamuhamagaye akamubwira yuko agomba ngo akamusaba yuko yamufasha kugira ngo bacogoze Pastor. Sorry, bacogoze Pastor Claude. Amajwi ya Camarade ndayafite. Nyakine ko bi ari amajwi ya Pastor Mutesi asohoka bari bavuganye na Pastor Mutesi. Nyakine bari bavuganye iki? Bari bavuganye yuko Camarade agiye gucogoza Pastor Claude. Ubwo bivuga ko yagize ibyo amuha. Ee yamuhaye nyine n'amafaranga. N'amafaranga ndayazi yamuhaye. Reka nyakine yo Camarade amajwi yenda afite. Nyakine? Yihorere. Bo waretse nkakina se ko nyafite. Izina ry'Imana. Ngabyumvisha abantu. Bamwirirwa muri aho ngaho Camarade naramubajije ndamubaza gira ngo naje gukina. Camarade? Camarade noneho nawe yaratu. Bamaneye ko ni benshi Camarade. Ese ubundi waretse tukamuhamagara? Waretse nkabaza nkakina ku majwi ye. Yari yabanje kwijijisha namuhamagara. Ngamarezo ngo ntaga nimara kunda. Waramutse. Ni karabu, nibere yange ndumvise iki. Awe, Ngamarezo ko numva yanzira. Retse yari yijije ngo Ngamarezo ngo nago nkumva. Uzabivuga ndabizi. Kadushira. Kuko hano n'ubu ngubu ngiye gukora ikiganiro turi bugendere kuri bira tumbanye ikiganiro bakoresheje Mutesi. Urumva rero waduhaye content ariko yumbwira nanjye ukambwira uti ni na gatwiko nari kugenda none nasarishwe. Hapi nanjye narambwira ntabwo ndaje ubaye duhuriye nayo. Oya hano haruguriye yabimbwiye. Reka tumuhamagare live. Urumva rero waduhaye tumuhamagare. Reka tumuhamagare. Yarabimbwiye muri iki muri interview mfite hano. Reka tumuhamagare. Yambwiye ko ari agatwiko. Ko yagira ngo acogoze Pastor Claude. Faxman Camarade. Yes. Yes ashimwe. Sayimbazwe. Uri live ku rugendo. Twa turi gukora ikiganiro. Yego. Umutumirwa wanje ambiye ko ngo uri umwe muri timu zishobora kuba zarahawe n'amafaranga kugira ngo zivuge kuri Pastor Claude ibijyanye na hariya majwi ko ari umuteguro wawe na Mutesi. Ese ukuri kwabyo nukuhe? Nta mafaranga Pastor Mutesi yampaye wewe ndemwe mwabibaza ahubwo nakoze nk'uko nawe wayikora ndabizi neza yuko abagiye cyo buzz badushaka ku breaking news buri muntu wese wabona inkuru mbere ayisangiza abandi ikaba yagira ikibyara ikindi nta mafaranga yampaye kubera yuko nabikoze mu buryo bwo nabonye postize Mutesi ya postinze avuga uburyo ki hari umuntu wo muri kamera n'umwarikira message amutesha umutwe ko azamugirira nabi hanyuma biba ngombwa ndavuga nti ni iki nakora nkuri iki mbigenze gute kugira ngo hanyuma rero twaravuganye ndamubwira yuko ko Pastor Claude akomeje kukwibasira ndetse yavuze yuko agiye gushyira hanze umuceri itariki esheshatu kuko Pastor Claude yakoze ikiganiro kuri 3D murakibona agikoranye na Muvunyi bavuga ibintu bitagenda cyangwa donc bameze nk'aho bari kwibasira Mutesi cyane hanyuma Claude avuga yuko ngazamena umuceri ku munsi wo gushyingura Rusagara ngazakora ikintu kinini ngo ndetse umuceri azamena ntabwo ari ikigori ngo ni basmati mpita nibaza umuceri cyangwa byakunda Claude n'umwe mu bakoze ibiganiro hafi bigera mu ijana na binarenga kuva urupfu rwa Pastor no kuva urupfu rwa Rusagara rwagaragara nshimvuga nti wasanga ari ikintu kibi cya danje wenda azagira rero nari meze nk'aho ndi kuganira nawe ari kudukoresha uburyo ki bwa voice note ndamatractinga amahita amerezi ya voice note rero nanjye nyishyira hanze ni amafaranga y'amahe rero nta n'impamvu yabyo sinzi impamvu abantu bari gukomeza kubitekerezaho bari kubitekerezaho cyane ngo kubera ko hari n'abandi uri gukomeza kuzana bari kumushinja ubusambanyi n'ubusinzi nta
ntago mbiza bo nabanyandikira bakambira bati natwe Claude byagenze gutya na gutya ariko ntago ndingenza kuko ntanyu nkubi fitemo Claude ni inshuti yanjye Mutesi ni inshuti yanjye ahubwo impamvu y'ibi byose nanasoza kuko ufite umwanya mutoya nabikoze kugira ngo turebe ese byibura ubukana bw'amagambo ya Claude bushobora kugabanuka icyo ni cyambere cya kabiri Pastor Claude niba yaribasiye Mutesi akabura uruvugiro byibura ku Claude we ni intungane ntakosa ajya akora ikindi nabonye Claude ngo yababajwe nuko abantu bari kumuvugaho ariko we yirengagije yuko yaramaze ukwezi kose avuga kuri Mutesi kandi nta kintu bimutwaye agakari kundi rero karahandurika yego reka nsoreze kuri iki kintu mbwire urumwe mu banyamakuru bameze nkaho bagaragaje ko batangiye gukora inkuru ku mpande zombi cyane cyane ubwo washyiraga amajwi ya Mutesi hanze mu kiganiro ugenekereje urebye ibyo maze kumva ku mpande zombi ubona rindo uri mukuri Bibiri iravuga ngo twese twakoze ibyaha ntabwo twashyiriye ubwiza bw'Imana birashoboka yuko bose bashobora kuba ari abanyamakosa ahubwo hakaba harimo umwe ushaka kwigira umwere no kwigira umutagatifu donc akaba yavuga ibi by'umuntu gusa wakirengagiza yuko nawe yaba hari amakosa afite cyo ni cyambere icya kabiri ukurikije langage ya Claude akantu k'umujinya kuko yimwe koko gashobora kuba karimo kuko turabizi neza yuko uyimugaba asabye umugore akamwima intandaro y'umujinya imva aho ngaho ndetse ugasanga bibyaye n'ibindi bintu Mr. Sam urakoze cyane kamarade be blessed thank you so much ngayo nguko kamarade icyo nakubwira ni ifiti yanjye turaziranye kamarade arimo arababeshya urumva kamarade ari kubeshya ye mu makuru mfite nuko kamarade yishyuye amafaranga 100,000 abyishyuwe na Mutesi yishyuwe na Mutesi kugira ngo azamuvuganire muri iki kibazo urumva kamarade umva amagambo namubajije hano wumve ko bidatandukanye nakantu gato nshaka gukina buri muntu wese akumve agakuremo nyine igisubizo mwavuganye hari abarimo baravuga ngo ni Franka ngo mwakoze ngo kugira ngo Mutesi ngo ngere umugarure mu kibuga Wowe se bimeze bite mayi? Hadi. Oya ndavuga ni Mutesi niwe wakubwiye ngo muri coding. Oya. Kamara ko esa none nzabimenye nimba ari muza mu. Yarabeshyaga. Urumva? Kamarade hano naramubaje nti ko birimo kuvuga ko amajwi wayahawe na Pastor Mutesi ngo yakine. Kandi none ndagira ngo mbanze nibutse abantu yewe niyo bampamagaza ngo nje gusobanura ibi bintu nabisobanura muri libo. Mu majwi Pastor Mutesi harantu yakomeje kuvugana na n'uyu nguyu kamarade ageze aravuga ngo mwabantu mwe ngo mwebwe ngo muzi Pastor Claude akavuga nk'ahabwira abantu mu buryo nyamwinshi cyangwa se mu buryo bw'ubwinshi we rero mu buryo yabikoraga yatangiye avuga mu bumwe ageze avuga mu bwinshi bivuge ngo ari amajwi bayakoze mu buryo bwo kugira ngo bakavaringe Pastor Mutesi muri iri yarere ariko ari amajwi yateguwe ariko amajwi yateguwe n'imba yaranateguwe umva nkubwire ko tushaka kureba ukuri kwabyo ko musaba bakamwima akabari ho haravuye intandaro umva biriya byo kuvuga ngo yaramusabye baramwima ni igihuha yarahimbye kugira ngo kimukavaringe asanga Pastor Claude nawe afite ibindi bimenyetso. Nwese ibyo yagiye kuvuga ngo Pastor Claude ntabwo yamuhaye akazi kandi mu kiganiro yigeze gukora kuyoboka mana yaravuze ko yamuhaye akazi urumva bitavuguruzanya. Rero nge mu makuru nzi neza. Mbabwire none mu makuru niherewe na Pastor Claude mu gikari. Nashaka gutangaza itunda ryarariwe. None sibwo bibaye ibanga kara yaramurongoye ngiyewe Claude yarabimbwiye itunda ryarariwe ariko ryariwe Claude akiri umudivorce baba barire Claude kuba yaraguye muri icyo cyaha yanasebye ubwo Imana imbabazi simbizi ariko Claude ibintu yarabivavanze ibintu yarabyumvishe yumvishe cyanga kara reka iki kiganiro nkwereko ikintu tujye kugisoza tunenge turagisoza gute se turagisoza tunenge uragisoza ute kandi abantu baryohewe ufite iki cyo kubwira abantu Icyo nabwira abantu nuko ibi bintu byabaye kuri Pastor Mutesi na Pastor Claude mureke kubyivangamo no kuvuga byinshi nuko Pastor Mutesi icyo nababwira nuko Pastor Mutesi na Pastor Claude bazanye kuri byinshi ndetse ibyo baziranyeho byanavuye mu mwana bafitanye umwana njewe ikintu nakivugira nuko ibi bintu ntago byanshimishije n'abandi bantu ariko Pastor Mutesi ni we wabigenje nabi bombi titire bafite ntago bakore kuza muri izi saga umuntu umva
Reka mbaza mubwire wewe Pastor Mutesi wowe ufite namakosa. Corode ni umushumba? Wewe wari umudivorce Pastor Mutesi. Na Corode ari umudivorce. Corode arakwegera kumara umusonga. Wari washize, washize wabaye nabi. Corode arakwegera arakuguyaguya akumara umusonga, akumaramo ibintu byo kumva wihebye n'ibiki byose. None umukize ku karubanda yakubyaje umwana. Ibyo bintu n'umurumva ari byo. Oya by'umwana byo ntago ndi kubyemera. Baramufitanye umwana buriya y'umwana atari kwemerwa cyangwa se nta kintu kimwe ikintu cyemeza umwana ko ari umuntu runaka ngira ngo umugore buriya yabyaye umwana tuba tuzi ko ari we kuko aba yaramutwise ariko umwana reka mpamagare Pastor Mutesi oya reka muhamagare mu kiganiro sorry muhamagare reka muhamagare reka muhamagare wenda muguhe umubaze uti amakuru twamenye yuko wumva se we umubaze je twaganiriye okay twaganiriye mu gikari uri sense Karabo buretsenze muhamagara Pastor Mutesi giye ko ntawe ntinya kara ngende ndaninga ariko ndabanza ndanenga ndanenga abakozi b'Imana nabantu badukurikiye ngira ngo ibi ni ibintu biri kwerekana ko bya bindi byuko kuri YouTube so twabona ibintu bidasanzwe kumva ngo abashumba ariko uriya muntu we bari uriya muntu barekuye ngo ni Pastor ngo ni Theogene nibishaka bira bintu yongeye gutangaza rwo libu rwose mwadufashije ya muntu mukongera mukamudusubiza ahantu ahantu yaririraga akongera kasubira ko yongeye kuba kasanzwe kara ntago nta muntu wifuruza ndi kujya hari ahantu wi bintu yongeye gutangira noneho nago bibaho etse mbamagara Pastor Mutesi mbimubaze mwese mwumva arayankubye se ushobora kuba yarankize burakariste wetse nze ndamuhamagara mbimubaze umwana ni uwa Pastor Corode mwana so wajya ndakubeshya singi pastel arayikuyeho bagize ubwoba kuko namage Pastor Corode ndambwaga ni uri ya mwana wanyu ngiye kumushyira hanze mpamagara na Pastor Mutesi ndambwaga ni amakuru yanyu ngiye kuyashyira hanze ngo tubabarire ariko Corode we yambwiye ngo mbabarira ngo ntubishyire hanze na Pastor Mutesi namamagara ndambwaga ati karabo iki ntaga ari kigiye cyo gushyira umwana wacu hanze ndambwaga ni ngiye umuceri ndawumena none naje ayiwe bode sente uyu mukobwa rero urimo urampamagara nawe buretsenze buretsenze ugira mpamagare Pastor Mutesi agiriho mwihorera ubwo ndababaye ndababaye yari kubivuga neza nge nari kumuhamagara atazi ko ndi mu kiganiro ntambwiye ni wa mwana wanyu se harya ngo mbe ndetse gushyira amajwi yanyu hanze ni nge muntu jihad ni nge muntu wa mbere ubureke nzi inkuru shyira hariya kuri the dynamic Pastor Corode na Pastor Mutesi bafitanye umwana mukiriho mwese abanyamakuru mwandike mukotinge mwandike ibyo navuze makotinge kara reka byo tube tubiretse wenda izo nkuru z'umwana ntago arizo zazigendewe nari nkugaruye kugira ngo turebe nyuma y'ikiganiro akwiriye ubuvugizi yego akwiriye ubuvugizi ntabwo umwana byagaragaje ko afite ikibazo kandi nta nubwo hano uhari ndakeka ko nimba ahari tuzabimenya umwana arahari ago umwana ajya hisha wa Pastor Mutesi na Pastor Corode ese reka nkubaze wewe ko ndewe wirebesha utyo ni usanga uwo mwana hari umwana arahari biri serious ntawe umwana arahari wa Pastor Mutesi na Pastor Corode nawe umwana wagaragaye Mutesi afite Mutesi nta mwana mutafite wijya gusenyera Corode kuko numvuga ko afite umwana ubwo bizagaragara ko yacenye mu mugore we samugakire nawe rero iyi nkuru yawe rega iyi nkuru yawe irimo ntuza nyinshi cyane irimo ibintu bidasobanutse byinshi cyane Pastor Corode kandi kugira ko namubonye ko atapfa gusenya urugo reka nkubwire ikintu tujye kwibira ahubwo nzajya gusura Pastor Corode uriya mugore musuhuze neza kuko nabonye ko ari umugore w'imfura nkunda abagore nk'abariye okay nyumva neza ikintu tujye kwibwira abantu tunagana ku musozo tujye kubwira abantu ko kuba abapasteri bakomeze kwizera Imana bakomeze umwenda wa rukingirije ahera wavuyeho buri wese yegerere ko kuba pasteri wawe kuba umushumba wawe uri kubona muri social media bitameze neza ntago bivuze kucitsa intege ugiye kwikora ibyo wishakiye ugiye kurakarira Imana ahubwo murusheho kwiga kwisengera murusheho kwiga kutizerera mu bantu cyane hari abantu bizerera mu bantu mu mushumba ngo ngewe ibitwihaye byo kuvuga ngusengeraye kwa gitwaza usengeraye kwa masasu usengeraye kwa minyoni usengeraye kwa masengo ibyo bintu bicike ibyo bintu bundi byajute usengera ku rusengero kandi ukajya ugasenga Imana ntago dusenga abashumba ko rimwe na rimwe hari igihe umuntu avuga ngo naramwizeraga naramukundaga none arantenguke ibi bikunda kuba abantu rero kuba tuba tubonye abakozi b'Imana abapasteri muri social media bari guterana amagambo cyangwa bari kuvuga ibintu utakeka ko byakorwa nabo ntibibaca intege ku murimo w'Imana buri muntu wese akomeza urugendo rwe kugira ngo ibintu bigende neza cyane karabo yakoze ku nkuru abatuzaniye ariko nanone karabo
uzankoresha ikiganiro ryari ngo mbwire abantu ziraca no ziri muri iri minati hano mu Rwanda zatumye nibibazo birimo biraba cano ziri muri iri mwitondere muri izica izica no murimo murajyaho mukabona ibibazo byavutse yewe nzica nabantu bagiye bajyaho bakabura ibitsina byabo bagiye gukora mariage umwe muri bakabura igitsina umva samugakire mwitondere ibi bintu by'amacano murimo murajyaho hari amacano yarangije kujya muri Freemason so ikindi abantu mutegereje updates nziza z'ukuri mujye mukurikira urugendo online TV nitwe tuzaje tubageza inkuru za nyazo muzirikane ko Pastor Claude na Pastor Mutesi bafitanye umwana ibyo ni kukuri guhari nge niko mbabwiye nige yo bibabwiye karabuka imana urakoze cyane kare reka ngushimire ikindi abantu bashaka abagore n'abagabo bampamagare kuri 0768 5578 7 mbarangire abakunzi uri umupfumu Oya ngenda babarangira mbafite abagabo babuza abagore n'abagore babuza abagabo. Komisioneri karabo. Ye ndu umukomisioneri wabo bantu. Karabo mu mwitondere.